Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'icyerekezo TV, tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi w'amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye, na makuru mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nange Simeho Kabiyambere agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Umugore yahamagaje abatabazi bagezwe basanga igitsina cy'umukunzi we cyaheze ku rugi, naho umukobwa ibyishimo byamurenze nyuma yo gukanguka agasanga umukunzi we yamwambitse impeta. Ese uyu mukunzi we yavuze iki? Byose bikubiye muri aya makuru. Naho mu nkuru zidasanzwe, aryamana n'abagabo 30 bose buri munsi maze akinjiza agatubutse n'umugabo we kandi arabize. Si ibintu bikunze kubaho hirya no hino, ibyo byose mu ntimbukure ku cyerekezo TV. Naho mu yandi makuru turaza kubabwira kuri Nyiraminani Devota w'imyaka 19 ufite umutwe upima ibiro 100 aterurwa n'abantu 3. Naho Anita Pendo yahishuye amwe mu mabanga y'umwuga we w'ubu DJ, ndetse yakomoje no ku mugabo yifuza ko bazabana. Naho umugore yahamagaje abatabazi bagezi we basanga igitsina cy'umukunzi we cyaheze mu rugi. Iyi ni inkuru idasanzwe tubafitiye muri aya makuru ku musozo. Nimukore urushinge, mugumane natwe. Izo zari ingingo z'ingenzi, tujye kuruhuka gatoya hanyuma duhindukire n'aya makuru yose ku buryo burambuye uko yakabaye. Tuyahereye ku mugore witwa Kati, yaciye ibintu hirya no hino mu binyamakuru bitandukanye avuga ukuntu we n'uyu mukunzi we bari bagiye gutera akabariro, hanyuma uyu mukunzi we wari wafashe imiti yongera ubushake bw'iki gikorwa akinjiza igitsina cye mu mwobo w'urugi maze babagamo, bikarangira n'ubundi yanze kuvamo. Kati n'umukunzi we Eric bamaze imyaka 2 bakundana, ariko umunsi umwe bahuye n'uruva gusenya ubwo bari bagiye gutera akabariro, uyu mugabo agahura n'iyi mpanuka idasanzwe kandi yatangaje abantu benshi. Uyu mugore yavugiye mu kiganiro cya televiziyo yitwa TRC cyitwa Sex Sent Me to the ER muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ko umunsi umwe ubwo yarimo gutera akabariro n'uyu mukunzi we gitsina cye cyagabanyije umurego maze biba ngombwa yuko ajya gufata imiti yagarutse, nibwo ngo yumvise yacyafashe umurego akinjiza muri uyu mwobo w'urugi cyangwa kuvamo. Uyu mugabo yagize ati, ni mu magambo ye yaganiriye n'itangazamakuru, yavuze ngo byari byoroshye cyane gukomeza kuryoherwa no gutera akabariro na Kati. Ati, nagiye gufata imiti yongera akanyabugabo, nagombaga kumutungura kugira ngo nze kuza kumutungura bikongera kugenda neza. Mu rwego rwo gutungura umukunzi we rero, Eric yinjije igitsina cye mu rugi rw'icyumba barimo kubera ko cyari cyafashe umurego cyane ngo cyanze kuvamo. Uyu mugabo yagize ati, nagombye guca umwobo muto ku rugi kuko ngo nta cyuma gitobora nari mfite. Uyu mugabo yahise ahura n'uruva gusenya nk'uko umugore we yabivuze. Yavuze ati, natunguwe n'uko byagenze, natangiye n'ubundi gukina nawe kuri urwo rugi, nashakaga ko duterera akabariro aho ngaho. Icyakora ibyishimo byabo byombi ngo byaje gukomwa mu nkokora n'uko igitsina cy'uyu mugabo cyaje gufatwa mu rugi, biba ngombwa ko barwana no kugikuramo. Igitsina cy'uyu mugabo cyabaye kinini cyane kubera iyi miti yongera ubushake bwo gutera akabariro yari yafashe. Mu magambo ye Eric yongeye aragira ati, igitsina cyanjye cyafashe muri uwo mwobo w'urugi ndetse sinigeze numva uburibwe nk'ubwo nahuye nabwo. Natunguwe n'uko igitsina cyanjye cyari cyabaye kinini cyane maze nibaza uko ndaza kugikuramo. Naho umugore we Keti yavuze ati, nkimara kubona igitsina cy'umukunzi wanjye cyafashwe mu rugi, nahise ntekereza ko ashobora kuba yakibura. Uyu mugore ngo nibwo yagerageje kugikuramo maze yakoresheje amavuta y'ubwoko bwose ariko biranga, bibaha iby'ubusa, hamagara abatabazi b'abahanga ariko cyane cyane yibanda ku baganga. Aba baganga nabo ngo bahageze baratungurwa cyane, biba ngombwa yuko ngo bitabaza abandi bantu baze gukata urugi iki gitsina maze kivamo. Reka duhindure ingingo. Umukobwa yatewe n'ibyishimo byinshi cyane byamurenze, maze iyi mpamvu ngo yari bitengo nuko yakangutse agasanga umukunzi we yamwambitse impeta. Burya abantu bagira uburyo butandukanye berekanamo urukundo bakundana. Uyu musore we yahisemo kumwambika impeta, yambika umukunzi we impeta y'urudashira asinziriye kugira ngo amutungure, maze umukobwa nawe yakangutse mu byishimo byinshi cyane asagwa n'amarira menshi ariko n'amarira y'ibyishimo.
Uyu mugabo yakoze agashya atungura mukunzi we bari bararanye wamaze amwambika impeta yo kumusaba ko bazabana undi nawe akangutse asanga yambaye iyi impeta. Bwana Michael Mayorga ukomoka muri Miami muri leta Florida muri leta zunze ubumwe za Amerika yahisemo n'ubundi kwambika uyu mukunzi we impeta amusaba ko bazabana akaramata. Ngo uburyo yabukoze mu buryo bwihariye bwo gusaba uyu mukunzi we witwa Jamila Williams ko yaza mubera umugore we gusa we ngo yamwambitse impeta asinziriye kandi ngo undi nawe yakangutse asanga ibyifuzaga ari impamo. Mu butumwa rero Mayorga yasangije abakunzi be mu nkuru nziza cyane zeza kuri Facebook ati byari saa kumi n'imwe za mu gitondo hari hashize icyumweru nibaza ko nzamubaza ikibazo uzi ko intambwe zanjye kandi uri umugore wanjye ugiye kuba watungurwa. Ibyo ni amagambo ye yavuze ariko ngo akangutse maze ahura no gutungurwa gutangaje cyane kuri telefone ye ngo yari yuzuye ubutumwa bwe bumushimira impeta ku rutoki rwiwe yari iriho maze abakunzi be bayibonye rwose baravuga bati iyi ni surprise. Uwo mukunzi we mu magambo ye yavuze ati nzaza kukubwira byose nkangutse. Uyu mugabo we yakangutse n'ubundi abona iyi impeta arangije yandika ubutumwa bugira buti yego Mana buri gihe arantangaza Mana warakoze kunyoherereza uyu mugabo unkunda by'ukuri Michael Mayorga ati ndagukunda cyane. Nibwo butumwa asangije abakunzi be kuri Facebook ndetse no kuri page ya Instagram. Reka twerekeze kuri inkuru idasanzwe ivuga yuko aryamana n'abagabo 30 bose buri munsi maze akinjiza agatubutse n'umugabo we kandi abizi. Uyu ni umugore udasanzwe witwa Carrie Redfield ni umwongereza akazi havuga yuko aryamana n'abagabo 30 ku munsi ashaka amafaranga yo gutunga umuryango kandi ngo akayabona n'ubundi. Umuryango ugizwe n'abana abona amafaranga ahagije cyane mu buryo yishyura n'imisoro ya leta abikesha umwuga w'uburaya. Nubwo bimeze bityo ariko ngo Carrie afite umugabo basezeranye ngo ndetse bafitanye n'abana. Abajijwe impamvu akora uburaya afite umugabo yavuze yuko babyumvikanyeho kandi ngo nawe ngo yarabyemeye ko aba indaya ngo bibonere amafaranga. Mu magambo ye yagize ati umugabo wanjye azi neza umumaro w'umurimo nkora kuko ngo amafaranga mbona aradufasha cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Carrie Redfield afite umukozi umucungira umutungo buri munsi yandika mu gitabo amafaranga yakoreye akaba buri cyumweru areba amafaranga yinjije agasanga yinjije akayabo maze bikamutangaza. Mu magambo ye yagize ati kuryamana n'abagabo 30 ntabwo bitangaje kuko ngo umubiri wanjye nawuhawe ku buntu kandi ngomba kuwukoresha kugira ngo mbone amafaranga. Aya ni amakuru y'icyerekezo TV muri kugezwaho nanjye Simeon Kabiya. Mbere tubafite ingingo zigiye zitandukanye mwebwe mugumane natwe kugeza tuyashoje. Reka twerekeze kuri iyi y'umukobwa w'imyaka 23 wajyanywe mu bitaro arembye cyane nyuma yo kumva ko umusore yamwambitse impeta yambitse undi mukobwa impeta nyuma y'ibyumweru bibiri. Uyu mukobwa wo mu gihugu cya Tanzania amaze iminsi arembeye mu bitaro biri mu mujyi wa Dar es Salaam ni nyuma y'uko amenya amakuru y'uko umusore wamwambitse impeta yambitse impeta undi mukobwa yitwa Diana. Hari hashize icyumweru ni ibyumweru bigera kuri bibiri yambitswe impeta y'umukunzi we cyangwa se ya fiancée n'umusore bari bamaranye imyaka ibiri bari mu munyenga w'urukundo ndetse ngo biteguraga no kubana. Nyuma y'uko uyu mukobwa bamwambitse impeta ngo yaje kumenya ko hari undi mukobwa uyu musore nawe akunda maze ngo nawe amwambike impeta ubwo ngubwo ngo yaraturutse i Burayi. Uyu mukobwa akimenya aya makuru ngo yahise afatwa n'uburwayi yimaze ahita ajyanwa kwa muganga igitaraganya mu bitaro biri mu mujyi wa Dar es Salaam. Indwara benshi bakunze kwita amuru ariko mu by'ukuri ngo biza kugereranywa nabyo kuko uyu mukobwa ngo ntabwo arya ntanywa umuriro ni mwinshi ndetse arahinda umushyitsi aravugishwa mbese yaguye hasi ngo nk'uwarwaye igicuri. Amakuru yanditswe na Bongo News iki ni ikinyamakuru cyo muri Tanzania bavuze yuko uyu musore yambitse impeta umukobwa waturutse mu Bubiligi waje yashaka ko basezerana maze agashakira ibyangombwa uyu muhungu. Iki kinyamakuru dukesha inkuru cyagerageje kuvugana n'uyu mukobwa ariko ngo ntibyakunda kuko ngo abamurwaje bavuze yuko ataratora agatege. Diana ni umwe mu bakobwa bazwi cyane muri Tanzania yakunze kugaragara ari kumwe n'abahanzi b'ibyamamare muri iki gihugu. Twerekeze kuri Nyiraminani Devota w'imyaka 19 afite umutwe upima 200 ndetse aterurwa n'abantu 3. Nyiraminani Devota ni umukobwa w'imyaka 19 y'amavuko ufite uburwayi budasanzwe aho bivugwa n'ababyeyi be ko umutwe we
ushobora kubupima 200 dore ko ngo aterurwa n'abantu batatu. Ubwo televiziyo muzo mu Rwanda yamusuraga yasuraga uyu muryango wa Nyiraminani Devota mu murenge wa Nyanza mu karere ka Gisagara, ni umuryango ukennye cyane ngo hakiyongeraho ngo ibibazo by'abana babo bafite uburwayi bukomeye cyane. Ababyeyi batangaje ko uyu Devota yavutse afite umutwe udasanzwe, ariko ngo yagera mu mezi atatu agatangira kugira ibiro byinshi cyane, aho yapimaga ibiro bigera ku 10. Ngo uburwayi bwarakomeje ndetse zimwe mu ngingo ze ziba paralize, aho atashoboraga kwihindukiza. Ababyeyi be bavuga yuko ngo bamuvuje ubushobozi bukabashirana gusa ngo n'ubu ngubu aracyavuzwa. Bavuze ko uyu mukobwa kumuterura aho aryamye bisaba abantu batatu kubera ubunini bw'umutwe afite. Si ikibazo cyonyine uyu muryango ufite ngo kuko ngo bafite n'undi musore ufite uburwayi bwo mu mutwe, aho bavuga yuko ngo arya cyane ndetse ngo kubona ibimuhagije bibagora. Bavuga yuko ngo abandi bana nabo ngo bubatse nabo ngo batameze neza cyane, harimo ngo n'abafite nabo uburwayi. Mbese umuryango wose urimo uburwayi bukomeye cyane kandi ngo budasobanutse. Basoza basaba ubufasha harimo no kubona ibyo kurya, imyambaro ndetse no kubona ubushobozi bwo kuvuza aba bana babo. Karigeze mu nkuru zijyanye n'imyidagaduro, turakomeza ku cyamamare Anita Pendo. Uyu yahishuye amwe mu mabanga y'umwuga we w'ubuDJ akomeza ndetse no ku mugabo yifuza. Uyu ni umunyamakuru, umuDJ, umushyushya rugamba cyangwa se abo bita MC. Anita Pendo yavuze bimwe mu byo mu buzima bwe bw'ububyeyi ndetse anahishura ko nta mugabo ateganya vuba. Mu kiganiro yagiranye na Rose TV Show yavuze yuko uburyo ahuza akazi ke kenshi cyane akora kandi akabishobora. Yagize ati gukora kuri radio, ati mbere nakoraga umwuga w'uDJ nkajya ku DJ nashakaga amasaha mbona ataranyicira gahunda nabo nabiranyicira gahunda nkabireka. Yakomeje avuga ko byose bisaba ubwitange, kubikunda ndetse no gukora cyane. Anita Pendo ufite abana babiri abajijwe niba ateganya gushaka umugabo yavuze ko atabiteganya vuba, kuko yagize ati ibyo gushaka umugabo bizaba biza gusa birahari kuko sinaguma i Kigali. Uko abajijwe kubijyanye n'ikiganiro agaragaramo buri wa gatandatu uburyo babitegura, uburyo bategura ikiganiro ndetse bakamubaza nuko nta nzoga afata iyo bari gukora ibiriya biganiro, yahise asubiza ati hari ibintu rwose nimye karibu muri njye, ati inzoga sinzinywa. Anita Pendo yavuze ko nta nzoga yigeze anywa cyangwa se zigeze igera mu buzima bwe, kuko ngo yari afite nyirakuru wamugiraga inama zamugize uwo ari we, kandi ko ngo hari ibyo yahoraga amusaba kuzagendera kure. Yagize ati yambwiye ko azajya mpa ibyo nkenera byose kandi ko ntazigera ngira umururumba uzanyurwa n'uko umeze. Yakomeje avuga yuko kuba atarafashe inzoga byamukijije byinshi cyane, kandi kuko kuba atarinjiye mu buzima bwe hari ibyo byamurinze cyane kurushaho. Kandi yakomeje avuga yuko kubyara byamuhinduriye ubuzima cyane kurushaho, kuko ngo byamuhaye inshingano zikomeye cyane. Ati abana bampaye imbaraga zo gukora, mbere nta murongo nagiraga ufatika, ariko abana bampinduriye ubuzima cyane. Naho Papa Francis ni umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika ku isi, yategetse ko abakaridinali ndetse n'abandi bihaye Imana imishahara yabo igabanywa. Papa Francis yategetse yuko abakaridinali ndetse n'abandi bihaye Imana imishahara yabo igabanywa. Papa Francis yategetse ko abakaridinali ndetse n'abandi bihaye Imana imishahara yabo igabanywa mu gihe Vatikani ihanganye n'ubukungu bwifashe nabi kubera icyorezo cya COVID-19. Abakaridinali imishahara yabo ngo izagabanywa 10% guhera mu kwezi kwa kane nk'uko Vatikani ibivuga. Ubwo ni ukwezi kwa kane kwa 2021. Bikekwa yuko ngo ubusanzwe babona hejuru y'amayero 5,000 ni asaga miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi, kandi ngo kenshi bakaba mu macumbi bafashwa kwishyura. Uyu mwaka Vatikani hiteganya yuko bazaba byibuze babona miliyoni 50 zonyine z'amayero. Mbere Papa Francis yatangaje ko adashaka kwirukana abakozi muri ibi bihe ubukungu bumeze nabi. Mu ibaruwa yanditse mu Gitaliyani, Vatikani yamenyesheje itegeko rigabanya imishahara guhera tariki ya mbere z'ukwezi kwa kane. Abapadiri ndetse n'abakozi bakoraho imishahara yabo ngo bagomba ngo kuba yagabanywa, ikazagabanywaho hagati ya 3% to 8% na gahunda ziba ziteganyijwe zo kumanura imishahara zirahagaritswe kugeza mu kwa gatatu umwaka w'2023. Iyo baruwa ivuga yuko uyu munsi guteganya ubukungu ngo bw'ahazaza mu byemezo bisaba ko harimo no gufata imyanzuro ireba imishahara y'abakozi. Iyo baruwa kandi isobanura ko ibyo bitewe n'icyorezo cya COVID-19 cyagize ingaruka bikomeye cyane bikomotse kuri Horisi ndetse na leta ya Vatikani. Horisi ni urwego rw'ubutegetsi bwa Kiliziya Gatolika ya Roma. Ibaruwa ivuga yuko kandi iryo gabanywa riri gukorwa
gukorwa mu ntego zo kurengera imirimo ihari. Ibinyamakuru bitandukanye birimo iby'i Vatican bivuga yuko iyo ari imirimo y'abakozi badashoraho papa agomba kugerageza kurengera. Abakaridinali benshi cyane bakora i Vatican baba i Roma muri za apartment bafashwa kwishyura abapadiri ndetse n'ababikira benshi cyane bakora i Vatican bo baba mu nzu z'imiryango ya Kiliziya bikabarinda ikindi kiguzi. Ku rundi ruhande kandi abakozi badahoraho ba Vatican nk'abapolisi, abakora isuku ndetse n'abandi babi Roma bagagorwa n'ubuzima buhenze bwabo. Ibiro ntaramakuru Reuters bisubiramo umuvugizi wa Vatican avuga yuko kenshi cyane muri bene abo bakozi batazagerwaho n'irigabanuka ry'umushahara. Ahantu hagendwa cyane n'ahakorerwa ubukerarugendo muri bazilika ya Mutagatifu Petero no ku nzu ndangamurage za Vatican hafunzwe cyangwa se hafungurwa igice mu gihe kinini umwaka ushize kubera iki cyorezo cya COVID-19. Vatican yari yizeye kongera gufungura inzu ndangamurage muri uku kwezi, ariko amategeko mashya yaguma mu rugo asobanuye ko bagomba gukomeza kuzifunga. Ibyo Vatican yinjizaga biteganyijwe ko bizagabanukaho 30% muri uyu mwaka uhereye muri 2020. Uwo mwaka ushize papa yasohoye itegeko rishya ryo gukorera mu mucyo mu bikorwa by'imari i Vatican, hari nyuma y'ibyavuzwe by'inyerezwa ry'umutungo wa banki ya Vatican ndetse no kuwucunga nabi. Juti bakunze ibikerekezo TV ni munyemerere duhinira hangaha. Dushimiye kuba mwabanye natwe kuva ku itangiriro ry'amakuru kugeza ku musozo. Dushimiye abakanze kuri subscribe, dushimiye abakanze kuri notification ndetse n'abakomeza kugenda baduhereza ibitekerezo. Bifurije ibihe byiza.